This is not just critical for SADC. Ntabwo ibi ari binengerwa SADC gusa, ahubwo ibihugu by'umugabane wa Afrika byose birabinengerwa. None ikibabaje ni iterambere bakura mu mabuye y'agaciro ari mu butaka bw'ibihugu byabo. Amabuye y'agaciro twifitiye muri ibihugu bya SADC yakagombye kubatanga amahirwe ku bihugu bya Afurika kugira ngo nabo bagire ijambo mu ruhando rw'ubucuruzi ndetse no mucyo w'isi ukeneye mu gukoresha no gusaranganya ubukungu bwayo. Gahunda zacu zita ku iterambere zirakomeye cyane kurenza ahandi hantu hari hose ku isi. Ariko nyamara ugasanga amarembo yo kutugeza kuri ayo mahirwe arafunze. Turi gukora inyigo n'ubushakashatsi ku buryo amabuye yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, Zambia n'andi yakoreshwa mu gutunganywamo batiri nk'uburyo amabuye yabo bafite baba ba mbere mu kuyungukamo. Turacyari gushaka inzira ya nyayo yatuma ibituvuga byagera ku kuri kwatuma n'andi mabuye y'agaciro ari hirya no hino mu bihugu bya Afurika nka diyama nayo abayungukamo bwa mbere baba bo mu bihugu bya Afurika. Tugomba guteza imbere urwego rw'ikoranabuhanga. Turi gukorana na Botswana ku buryo imirima yabo yakoreshwa mu kwerekana uburyo twakoresha ikoranabuhanga mu buhinzi kandi noneho tukanarwanyirizamo ibidutungura mu ihindagurika ry'ikirere. SADC Tshisekedi yaremye atumvaga ko hari aho yahurira n'u Rwanda. Mwumve ko ubundi kimwe mu bibazo Tshisekedi yagize uko yabivuze ubwe yavuze ko ubutegetsi bwa Kinshasa bwavuze ko plus u Rwanda ruri ngo ruri kwiyegereza ibihugu byo muri SADC kuri rwo rutiyumva ko ruri safe ndetse biza kugera naho icyo gihe ntabwo ndi gushyikira umudiplomate umwe wabivuze mu banyepolitike ba Congo ari gusa n'uwaratinga Tshisekedi ariko ntabwo ubona ko winjiriwe. Ntabwo reba ukuntu u Rwanda ruri gukundana n'ibihugu bya Afurika ye bya SADC. Ntabwo reba. Nejo wundi mu muhango wirahira niba mwarabonye mwarakurikiye birabirori twanana bibabwiye mwakurikiye nibura ibihugu bya SADC, ibihugu SADC member countries bari muri iriya mwari bari baje mu ibi birori bari benshi. Icyo kirengaho hanyuma Tshisekedi yisanga aho yicaye ari gusabwa gutanga amashyi, ari gukomera amashyi uwo mu nama bise son excellence Claver Gatete. But where do you go that there is no politics? which we have a very strong system because we know what we are doing. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Tshisekedi has been able to manipulate individual leaders. À la moindre escarmouche. Dukurikire mu makuru ibyegeranyo n'isesengura ulilonga na siasa. Guha agaciro inyubako yawe bigena no kuyirimbisha bikwiye. Muhitiyemo Trust Wallpainter. Aba ni abahanga mu kuvanga amarangi mu buryo bugezweho. Dufite imashini zivanga amarangi n'abakozi b'inzobere mu gutera amarangi. Akarusho ni uko tukugira inama y'amarangi meza ukwiriye gutera ajyanye n'ibikoresho usanganwe mu nzu. Dufite kandi umwihariko wo kugira imiti ihangana na imidite igacika burundu ku nyubako yawe. Nitwe ba mbere mu gukora interior design. Urifuza igikoni kigezweho cy'imbere mu nzu? Wabasa ushaka umuntu ugukorera plafon muri design utarabona ahandi? Urashaka imiti terere yihariye ya TV stand cyangwa urifuza design ku nkuta zo mu cyumba, muri salon cyangwa no hanze ku nyubako? Byose urabikorerwa na Trust Wallpainter. Turagufasha gukora design yo muri office, tunagukorera partitioning ijyanye n'igihe. Dufasha kandi abantu bifuza gutunganya ama studio, kubaka ama salon de coiffure n'ahandi. Witangwa rero, dusanga dukorera mu mujyi wa Kigali rwagati mu nyubako ya TCB iruhande rwa Centenary House. Wanaduhamagara kuri 07/783/54/21. Trust Wallpainter, iwabo w'ubugeni busobanutse kandi busa neza. Inkuru ya byose itangirira ku guhindura izina ry'umuyoboro dukoresha kuri YouTube. Tubagezaho amakuru n'ibiganiro. Twitwa Rungana Siasa. Dushyigikiye 100% amahitamo meza mwakoze yo gukurikira amakuru n'ibiganiro bya Rungana Siasa.
tunezezwa no kubona mwungukira mu kazi karunga na siasa binyuze mu kubamenyekanishiriza ibyo mukora. Turi mu kinyejana cya 2021 tukaba mu gisekuru gikirebutse kandi gikeneye amakuru ku byukora naho babisanga. Iki nicyo Runga na Siasa igufasha iguhuza n'abakugana. Runga na Siasa irotesha ibinini abayikurikira bakabinkwakuza mu kugira aho barangiye bakura ibyo bakeneye. Ntitubangamirwa n'ahuri kimwe nuko n'abadukurikira badatindiganya kuyoboka imari na serivisi byawe. Runga na Siasa ntitinda ku biciro kuko n'abadukurikira batubengukiye agaciro k'amakuru n'ibiganiro tubagezaho kuruta igiciro cyabyo kuko tutabyishyuriza. Kudukurikira bingana n'igiciro cyo kumenyekanisha ibyawe. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp kuri 0739294886. Mwebwe mudukunda kandi mudukurikira, reka mbahe ikaze. Twitwa Runga na Siasa, bamwe ngo nabonye izina mwatangiye kurimenyera, twongeye kugaruka kuri ya ritme yacu, abandi ngo izina rirakomeye. Nyita bavuga neza Jonathan, nubona izina ry'umuyoboro riri kukugora acana naye. Nitwa bavuga neza Jonathan, fata ngewe hanyuma ufate n'abadukurikira, ariko kuko tudahari abadukurikira bahari cyangwa badahari twe duhari twuzurayo iyo duhari twembe gutya. Turabashimira rero kumudukurikira amakuru n'ibiganiro tubagezaho. Icyakora ibyifuzo byanyu rimwe na rimwe tubyitaho. Dushimire cyane abantu bo muri KTN Rwanda, bagabo bifura cyane, bamwe mu bantu bakwereka ko bagukurikira kandi bakakwereka n'ibimenyetso. Ejo nabwo ndaje mbanze nganire nabo, ubundi ba motorization yo kujya mvuga ibyo bakora kugira ngo twavuze ko mu gihe dusangira mu gihe mudukurikira natwe tutakije na kuvuga ibyo mukora naho mubikorera kugira ngo twese tubyungukiremo. Nicyo izi platform, niyo mpamvu bazita social platforms. Twagiye rero nitwa bavuga neza Jonathan, rero reka mbashimire umwanya mufata mu biganiro udagira ngo twiganireho gatoya. Hamaze iminsi muri Zimbabwe hari kubera inama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma bagize Southern African Development Community, ikitwa SADC. Mu byahaganiriwe ntabwo twabiganira byose uyu munsi ngo tubirangize, ahubwo turagenda tubiganiraho gato gato. Hari ubufasha bugomba guhabwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ibyo ntabwo twabivanga nonaha. Hari ikibazo cy'ubukene bwugarije uriya muryango, ibibazo by'imihindagurikire y'ikirere, ibyo byo turabirebaho. Ariko cyane hari amakimbirane hagati ya Zimbabwe na Zambia, ndetse yaje gutuma perezida wa Zambia we atanajyayo. Yaje gutuma perezida wa Zambia batanitabira. Harimo byinshi cyane. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Zambia bari gufungirana imipaka, ibyo byose turaza kubireba. Zimbabwe irashinjwa kuba ari ifasha ubuyobozi bwa SADC kandi ifite itubaha uburenganzira bwa muntu, human right violations nibyo bayirega. Ibyo nabyo burya rimwe na rimwe mu bihugu bya Afurika hari n'igihe babikugerekaho, atari nuko abari kubikurega biwabo barishyashya, ahubwo ari bya bindi by'uko hari abantu nyine urundurundu rubaho. Ibyo byose ntabwo twabitekerera mwe muri aka gaseke, kandi dufite intego yo kujya dukora ibintu bigufiya, ariko buriya icyo mutamenya ahubwo nuko ari byo bikosting. Dushobora gukora ibiganiro bigufiya tukababwira ngo ibi biri kubera aha, ariko bikadukostinga. Ariko ndabona bamwe muri kugenda mutubwira ko dushobora gufatikanya kugira ngo akazi gashoboke, ibyo nabyo nta kibazo, turabishimira. So muri Repubulika nako muri SADC rero bimeze gute? Sasa aha muri SADC nkuko nabibabwiraga, iyi nama yari imaze iminsi iri kubera muri Zimbabwe. Zimbabwe kikaba ari cyo gihugu gifasha ubuyobozi, ubu perezida wa Zimbabwe nyakubahwa Emmerson Mnangagwa niwe uri ku buyobozi bwa SADC. Murabizi iyi miryango regional bloc baba bafite ubuyobozi busimburanwaho, ahubwo umwanya uhoraho ukaba ari uwa secretary general. Nkano muri ya semeruka hari Peter Matuki waje wari umunyakinya waje kugirwa ambasaderi muri mu Burusiya, agendanga natwaye kudufaranga, ariko ibyo wamusimbuye simuzi secretary general. Hanyuma ubuyobozi bukaba bwari buri haba kwa Neva mu Burundi. Burundi buza guhereza buza gutanga ubuyobozi, ubu buri bufitwe na Afrika na Sudani yepfo kwa nyakubahwa Salva Kiir Mayardit. N'ubuyobozi buri rotationnaire. SADC nayo ubuyobozi bwigeze guhabwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku bwa Tshisekedi. Ibyo rero nibyo tutajyamo kwa kubabwira. Ni inama ya 44
y'umuryango wa Afrika y'umuryango w'ubukungu w'ibugu bigize Afrika ya Majepfo ni ibugu 16 uko tubirondora. So igikuru kirimo rero ahanini Urwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo utwabo dukunda kwigaruka musanga rutuntu twikomeza twikinagira hagati yabo bwabo. Ikiganiro tugiye kugirana uyu munsi kirashingira ku byavuzwe na intumwa y'umunyamabanga wa Roni mu muryango witwa UNECA. UNECA ni ishami rya Roni, ni komisiyo ya Roni ishinzwe ubukungu bwa Afurika, ishinzwe ubukungu muri Afurika, ariko uwo muyobozi abakomeye afite ama ofisi mu bihugu reka turebe bitandatu. Oya no, reka ze turebe. Ariko ni umuyobozi ushyirwaho na Secretary General Antonio Guterres. Secretary General Antonio Guterres atari kuboneka, umushyitsi mukuru abari Antonio, umushyitsi mukuru abari ku bibazo bireba ubukungu bwa Afurika abari uyu nguyu, abari umuyobozi ishingabikorwa wa UNECA. So, hanyuma rero bari muri ya nama ya SADC. Sasa rero muri ya nama ya SADC muri Zimbabwe, abakuru b'ibihugu bari bicaye imbere observation mu kiganiro, abakuru b'ibihugu bicaye imbere, hanyuma umwanya wari ugezweho wari umwanya w'umuyobozi w'intumwa ya wari umwanya w'intumwa ya Antonio Guterres, akaba umunyarwanda ambasaderi Claver Gatete. Sasa rero ikibazo gikomeye cyane kuri Tshisekedi kwari ugukoma amashyi, abandi barasabwa gukomera Musa atanze ijambo nyakubahwa n'ibyubahiro byinshi bamwita son excellence, mujye mubyibuka son excellence ambassadeur Claver Gatete, ariko ambassadeur bayikuraho son excellence Gatete Claver. Umwanya niwe wari ugezweho, afite podium agomba kuvugira hadasangira n'abandi, ni umunyacyubahiro. Abakuru b'ibihugu ba Samia Suluhu Hassan, ba Lazarus Chakwera, ba uriya wagambye izina rye ndaryibagiye uherutse gusimbura Goi Ngombo witabye Imana, ba Emerson Munangagwa, ba Cyril Ramaphosa, bose bayituri bagomba gukoma amashyi, baranayakoma wampaye. Sasa Tshisekedi ikibazo kirakomera kuri we. None ikintu gikomeye rero, ikintu gikomeye ni ibyavugwaga nabyo, rekanze tubyinjiremo kugira ngo umve titre ya ambassadeur Claver Gatete n'inshingano ze mbere yuko mwumva iryo jambo. Nabyo reka tubanze tubahe, reka tubanze tubabwire Claver Gatete, then nitumara kubabwira ambasaderi Claver Gatete, tubaye n'umwanya wo gukurikira ijambo yavuze no kurigarukaho. At this juncture, I'd like to invite to the... Aka kanya ndagira ngo nakire ku ruhimbi intumwa y'umunyamabanga wa leta uhoraho, akaba kandi n'umuhuzabikorwa wa Roni ushinzwe iterambere ry'ibihugu bya Afurika. Ndamurarika kugira ngo aza tugezeho ijambo yaduteguriye. Nyakubahwa Claver Gatete, mwatambuka. Yeah. Thank you very much ED. Murakoze cyane ED. Banyakubahwa umwami wa Eswatini, Kingi Muswati. Nyakubahwa João Lourenço, Perezida wa Repubulika ya Angola, akaba n'umuyobozi mukuru wa SADC. Nyakubahwa Emmerson Mnangagwa, Perezida wa Repubulika ya Zimbabwe, ndetse akaba ari nawe witegura guhabwa ubuyobozi bwa SADC. Banyakubahwa abakuru b'ibihugu na za guverinoma, namwe mwese abanyacyubahiro muri hano, tutirengagije na nyakubahwa Elias Magosi, umunyamabanga uhoraho wa SADC. Banyakubahwa abaminisitiri mwese muteraniye hano, n'icyubahiro n'agaciro mu mpaye muri uyu mwanya wo kugira ngo mfate ijambo mu nama ya 44 ya SADC.
inama y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma bagize ibihugu binyamuryango bya SADC. Kandi ku nsanganyamatsiko nkuru mufite muri iyi nama yo guhanga udushya nk'urufunguzo rwo kugira ngo tugere ku iterambere ndetse no kwihutisha ubukungu n'iterambere ku nganda ziri mu bihugu bya SADC, ndagira ngo ntangirire kugushimira guverinoma ya Zimbabwe ku bugira neza bwabo n'urugwiro rwabo batwakiranye kugira ngo muri iyi nama batwakiriyemo yabereye hano muri Harare. Ndagira ngo nshimire n'abakuru b'ibihugu bya SADC kuri uyu mwanya bampaye kugira ngo mbashe kuganira muri iyi nama bwa mbere kuva aho mperewe izi nshingano nk'umunyamabanga nshingabikorwa w'umuryango wari ushinzwe iterambere ry'ibihugu bya Afurika. Banyakubahwa, duhuriye muri iyi nama mu gihe n'umugabane wacu nawe uri guhura n'ibibazo bitandukanye kandi bikomeye by'umwihariko ibibazo by'ubukungu, umutekano, ibibazo bya hato na hato muri politiki ndetse n'ihindagurika ry'ikirere. Ubu none ideni riri mu bihugu bya Afurika rihagaze kuri trillion imwe y'amadolari y'Amerika. Ibi bizamura stress zikomeye cyane ku buryo kimwe mu bihugu bitatu nibura biba biri mu byago bikomeye byo kuba byarengwa n'imyenda kubera iyi nguzanyo bafite. Ibyo biri kutubaho mu gihe nanone no gushyigikira imishinga y'igihe kirekire y'ibihugu bya Afurika, iterambere rusange ndetse n'ishoramari riri gucika intege. Yongera kuri ibyo, ihindagurika ry'ikirere naryo riri gutuma nibura hagati ya 5% by'umusaruro mbumbe w'igihugu w'ibihugu bya Afurika utakara kubera imihindagurikire y'ikirere buri mwaka. By'umwihariko muribuka ko nk'ubu none hatuganira niba mubyibuka neza kuri Mozambique, uko byabasabye ko 15% by'umusaruro mbumbe wabo babutakaza kubera ihindagurika ry'ikirere. Ibyo byose tuvuga ni ibibazo bikomeye ariko by'umwihariko wafatira urugero ku bihugu bya SADC. Na niyo mpamvu turi gukorana nk'Abanyafurika kugira ngo tuzamure ijwi turebe ko uburyo bwari buhari butanga amahirwe ku rwego rw'isi rwo kugera ku mafaranga byahinduka ku buryo Afurika nayo ibyikenera nibura mu mezi azaza nko mu nama zitaha ndetse n'inama ya 4 y'iterambere ry'imari izaba umwaka utaha, nabyo ibyo byaganirwaho. Banyakubahwa, namwe banyacyubahiro n'abahagarariye ibihugu byabo hano, nta gisubizo kiboneye gihari, nta mahitamo yandi dufite uretse kuba twatekerereza ku bisubizo twashakira iwacu. Ibyo ngibyo birimo kuba hakorwa ubukangurambaga ku buryo imitungo kamere dufite yakoreshwa. Iyo mitungo kandi ikaba yakoreshwa icyarimwe no guhangana n'imihindagurikire y'ikirere kugira ngo tubashe kugera ku iterambere ryacu. Kandi SADC tugeze aho ngaho ishobora kuyobora rwose. Aka karere niko bubiko bwa zahabu yose ikoreshwa ku isi: copper, cobalt, lithium, platinum. Ikaba gitunzemo n'andi mabuye kandi menshi nayo ashobora gukoreshwa mu iterambere ry'ibyakorerwa iwacu. Hari ibisata bine nibura bitanga amahirwe kuri SADC kugira ngo babe bagera ku bisubizo biramba kandi bakuye iwabo. Icya mbere ni ukuba ku rwego rw'akarere bashobora gukorana mu rwego rwo gutunganya no kongerera agaciro ibyo bakorera n'ibyo bezi iwabo. Iki kandi kirashoboka mu bihugu byose na kano karere ka SADC. Ukwihuza kw'akarere nabyo ubwabyo biracyarimo ibibazo, nyamara kandi ibyo ngibyo bidakozwe ntabwo tuzabona akazi dukeneye cyangwa se ngo tunatsinde ubukene nk'uko tubishaka. Ikigaragara nuko ubwo duheruka kongera gusura igihugu cya Botswana, Namibia ndetse na Ethiopia, twasanze mu by'ukuri kongerera agaciro bya bindi navugaga byeri wacu bishoboka. Twavuye twanzuye ko ibihugu byose bya SADC bishobora gutanga umusanzu ufatika ku mpano ziri iwabo ndetse n'ibidasanzwe bigaragara iwabo, haba ku masoko y'iwacu ndetse n'andi dushingiye kuri ibi ngibi dushingiye kuri ibyo tuvuga byaboneka muri buri ruganda rwa buri gihugu. Na niyo mpamvu twakoranye kugira ngo turebe ko twakorana mu mishinga igamije iterambere no kuzamura ubukungu muri Afurika n'ahandi. By'umwihariko ibyo bihugu bikaba aribyo byatugaragarije ko ibyo bishoboka dushingiye ku mafaranga ndetse n'imishinga yaterwa inkunga mu buryo bw'imari muri izo nganda twavugaga.
kuri Botswana ho twasanze inganda ziri wabo ziramutse zikoranye na SADC n'ubunyamabanga bwayo ndetse n'abafatanyabikorwa byahita ko bikunda no mu bindi bihugu byose bya SADC. Ubu noneho turi gupanga kureba uburyo akazi nkako kakorwa no mu zindi nganda. Ahambere ni uburyo bwo kubona ingufu z'amashanyarazi kandi zivuye mu byo twifitiye. Nidutekereza kuri iki gisubizo cyo gushakira ingufu z'amashanyarazi mu byo twifitiye iwacu, twahita ko turebera mu rwego rw'akarere, kubera ko nabyo ubwabyo byahita ko bigaragaza impinduka zihuse. Urugero, SADC mwibuke ko ikoresha nibura rimwe ku ijana mu gukoresha ingufu zisubira cyangwa se ibituruka kuri za pano solaire. Ibyo bivuze ko SADC yonyine ubwayo ahubwo ishobora no gutanga imirasire y'izuba ku bindi bihugu byose. Ibyo byonyine ubwabyo bikaba byakihutisha akazi kakorwa na za nganda zigiye gutunganya ibyongerera agaciro ibyeri wabo. Banyakubahwa namwe banyacyubahiro mwese muri hano, urundi ruganda rundi twatekerejeho ni umutekano w'ibiribwa. Nta mpamvu n'imwe ihari yumvikana yatuma ubungubu ngabane wa Afurika waba uri gutakaza amafaranga agera kuri miliyari 20 z'amadolari ya Amerika. Mwibaze gukoresha miliyari 20 z'amadolari buri mwaka hano mu bihugu bya SADC honyine bari kujya guhaha ibyo kurya mu gihe ibihugu byaba ahubwo cyari cyo kigega cy'ibyo kurya mu karere. Na niyo mpamvu turi gutera intambwe none tukareba kwishyirwa mu bikorwa ryabyo, ku buryo turi kureba uburyo Zimbabwe ubutaka bwabo bafite twakoresha iterambere mu buhinzi kugira ngo duhinge ubutaka butoya tuzamura uruganda rw'ubuhinzi ku buryo ibyahera byagaburira abandi. Ibyo twatangiye gukorana na bamwe muri bo tubemerera gukorana n'ibigo by'imari kugira ngo barebe ko batera inkunga imishinga mitoya kandi hamwe n'izi ngamba twihaye birashoboka. Ndishimye kuko ibi ndi kubivuga perezida wa Zimbabwe ahari, ikindi kandi akaba ari nawe ugiye gufata ubuyobozi bwa SADC ari kumwe natwe hano mu cyumba, twamushimira rwose. Ariko iki ntabwo ari ikibazo kuri SADC yonyine, ahubwo ni umugabane wa Afurika wose twubinengera, kuko niterambere rishingiye ku mabuye y'agaciro ari iwacu. Ikibazo ahubwo ayo mabuye twirirwa tuvuga kare nayo duteza ikibazo nuko yakagombye kuba ari kuturemera ubushobozi no kwihagararaho ku isoko kuko dufite icyo natwe tugurisha. Ibyo ngibyo bikaba byatuma noneho habaho umucyo ku byo duciririkanwa n'ibyo tugura natwe dukenera, kandi gahunda zacu ziterambere mu bukungu zigomba kuza imbere y'ibindi byose ku isi. Ariko tukisanga ahubwo amarembo yo kugira ngo tubigereho afunze. Ubu turimo turakoresha inyigo zacu kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Zambia kugira ngo turebe ko umushinga wa batiri waba ikimenyetso cy'uko dushobora gukoresha ya mabuye y'agaciro ari iwacu kugira ngo yungukire abaturage b'ibihugu byabo mbere na mbere. Kandi turimo turanakora kugira ngo turebe ko ibi ngibi tuvuga nibura byahinduka kuri impamo kw'intego zacu. Ibyo kandi none tukaba twabyagorora n'ahandi icyarimwe no kuyandi mabuye y'agaciro aboneka ahandi nka diamant. Ngana ku musozo tugomba kuzamura urwego rwa tekinoloji. Ubu turi gukorana na Botswana mu rwego rwo kureba ko ubworozi buciriritse bushobora kuduha inyungu dukoresheje ubuhinzi buteye imbere kandi bukoranye ikoranabuhanga. Ibyo bikaba byadufasha mu kurwanya ihindagurika ry'ikirere dukoresheje ishoramari riboneye, ndetse nta nubwo ibyo turi kubikora mu rwego rw'ubuhinzi gusa, ahubwo mu rwego rw'uburezi, mu rwego rw'ubuzima, mu rwego rw'imari, ubwikorezi ndetse n'izindi zitandukanye. Uyu mwaka wonye n'ubwawo urimo uradufasha kugira ngo tubashe kubaka urubuga rwa nyarwo rubashe kutwubakira udushya ku mugabane wose, kandi noneho ibyo bikaba byakwira mu bihugu byose. Iki ni kimwe mu byifuzo cyagaragajwe n'ibihugu mu nama yacu iheruka. Ni nama twaremye mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka. Iyo nama twa turi kumwe na ba guverineri ba banki nkuru z'ibihugu, abaminisitiri b'imari, abigenamigambi, abiterambere n'ubukungu bw'ibihugu, yari iyobowe na minisitiri w'imari wa Zimbabwe. Mwamushimirira. Ibyo ntabwo bizagaragarira mu ishoramari gusa, ahubwo no mu buryo buteguye bugaragaza uko dukeneye gufungura imiryango y'amahirwe. Ariko nanone ntabwo guverinoma yonyine yakishoboza ibi ngibi, nyamara urwego rw'abikorera rushobora gutanga amahirwe kandi narwo rukakura mwandi. Mu gihe leta z'ibihugu ziborohereje birashoboka kuri twebwe rero muri uyu mwaka.
turimo turakora na banki nyafurika ishinzwe iterambere ndetse n'andi mabanki nanone yo ku rwego rw'uturere kugira ngo turebe ko bagabanye ibyago bishobora kuzagwirira abashoramari ahubwo bakiga ku buryo bwa rwo bwose bushobora gutuma abo mu ishoramari by'umwihariko abikorera bajye gushora mu imari bagira amahirwe yo kubona inyungu kugira ngo iyo mikoranire yakirambye banyacyubahiro namwe bayobozi muri hano ngana ku musozo munyemerere mvuge ku muvuduko wo kubaka inganda turiho icyo ntabwo ari ikibazo cy'uwo tugamije kubyemezaho ahubwo ni ikibazo cy'uko tubigira ingenzi nkuko nabivuze ntangira nuko gushakira ibisubizo mu mahirwe dufite iwacu byaba igisubizo cya mbere bishobora gutuma dutsinda ibyo bibazo kandi turi hano kubera ko twizera ko ibyo tuvuga byashoboka nanjye ubwanjye ndemera neza ko dukoranye n'ibihugu bya SADC dushobora kwiremamo broke iyoboye izindi mu rwego rwo kurema udushya ndetse no kugira ngo dukuremwe ibihato byose n'inzitizi zatuma tutabigeraho natwe kandi twiteguye gukorana namwe ndetse no kubaherekeza muri uru rugendo nabashimira cyane kuko mwanteza amatwi mu byitondeye. Thank you very much to the Under Secretary General and Executive Secretary of the United Nations Economic Commission for Africa, His Excellency Claver Gatete. Ambasaderi Claver Gatete mu mpera z'umwaka washize wa 2023 hafi mu kwezi kwa 10 hari mu ntangiriro z'ukwezi kwa 10 nibwo umunyamabanga mukuru w'abibumbye Antonio Guterres yagize ambasaderi Claver Gatete umunyamabanga nshingabikorwa wa komisiyo ya Loni ishinzwe ubukungu muri Afrika ikitwa UNECA nkuko twabivuze ni UNHCA mu cyongereza. Ambasaderi Claver Gatete icyo giye mu byibuke neza ko ari wari uhagarariye inyungu z'u Rwanda muri Loni yari ambasaderi w'u Rwanda muri Loni aza gusimburwa n'uyu nguyu uriho izina rye rirancitse ari na wuriyo. Ambasaderi Claver Gatete akaba mu nshingano z'afite yazisimbuyeho uwitwa Vera Songwe ukomoka muri Cameroon. Iyi komisiyo Claver Gatete yahawe kuyobora Son Excellence nyakubahwa Claver Gatete yahawe kuyobora ikaba ifite icyicaro gikuru ya Addis Abeba muri Ethiopia ikagira ibiro i Dakar muri Senegal ikagira ibiro i Lusaka muri Zambia ikagira ibiro i Niamey muri Niger ikagira ibiro ahitwa Rabat muri Maroc nibyo Rabat muri Maroc Yaounde muri Cameroon ni Kigali mu Rwanda ni komisiyo nkuru mu makomisiyo ya Loni mu mashami ya Loni kuko yashyizweho mu gihumbi kimwe 1958 ishyirwaho ku bw'inshingano zitandukanye zarimo guteza imbere imibereho myiza y'abanyamuryango guharanira kwihuza kw'ibihugu mu miryango itandukanye y'uturere biherereyemo nyine ndetse no guteza imbere ubufatanye bugamije iterambere rya Afurika. Ambasaderi Gatete akaba ejo rero nk'uko mbibagarukiraho nyine ejo nk'uko mbibagarukiyeho akaba aribwo yari yagiye nibwo yari yagiye muri SADC nk'umushyitsi w'imena wa SADC byumve neza ari umushyitsi w'imena wa SADC ibihugu 16 bari abaperezida babyo bariya n'ubundi n'aba participa n'abaremye inama abakuru b'ibihugu bya SADC kwa 16 aba perezida bose nababwiye n'ubundi nabaremye iyo nama ntabwo baba abashyitsi bakuru umushyitsi mukuru bari abo bari bafite imbwirwaruhame zateguwe n'umufatanyabikorwa ariko nabyo byongereho muri Afurika babyita umufatanyabikorwa ariko kuba ari ukugira ngo n'ururimi ruri diplomatiki umuterankunga Loni umuterankunga wa Afurika by'umwihariko ni ishami rishinzwe ubukungu imibereho myiza n'ubukungu bya Afurika so aho wumva icyubahiro ambasaderi Claver Gatete yari afite. Sasa rero muri iri jambo ambasaderi Claver Gatete niba ari kugaruka
aragaruka ku bibazo ibihugu binyamuryango muri SADC bifite ibibazo binyamuryango muri SADC bifite ibihe bibazo afite ibibazo byuko biri gutuma bifite ubutaka bwera imvura iragwa ku kigero balanced weather bafite ikirere kiringaniye imvura iragwa impeshyi kaboneka batandukanye n'ibindi bihugu umva bakubwira ngo bagira iveri sinzi ngo niki impeshyi nitumba nibyo bihe gusabagira urugaryi ntibaruzi umuhindo ntububabwire twebwe ibihugu byo muri SADC usanga bifite ikirere kiringaniye bifite ubutaka bwera ariko bakoresha miliyari 20 z'amadolari bajya batumiza ibiryo hanze byo kuza kurya iwabo bagatumiza ibirayi hanze bagatumiza ibishyimbo hanze bagatumiza none ugere kuri twatoni tutunyabazungu dukoze mu ifarini wampaye bya bindi twitatswe pizza hamburger delele le byarindi byose na za fromage batumiza hanze kandi bafite ubwatsi n'inzuri n'ibisozi baragira inka zigakamwa bakiyubakiriza onganda ariko bayagura imbunda kwa mugiye kondeba igitsure bahagura imbunda zo kurwana so hanyuma rero reka ambassade Tshisekedi uko yicaye aramureba igitsure urwanda rwahangaye umunyarwanda yahangaye ambassadeur Claver Gatete niwe mushyitsi usabwa kwa mukomera amashyi nabonye ku mbuga nkoranyambaga abantu bari kubiteramo sakwe batahabiragenda gute nahise nibuka igitekerezo umunsi umwe abantu dukunze kuganira muri ibi biganiro by'isesengura makuru abariho bakunze kugarukaho dufite umudiplomate hano mu Rwanda rimwe na rimwe muzagira ngo abantu baramwanga tubwe impamvu runaka ahubwo ni ukubera ko ari kugenda agera kuri rwa rwego rwa ba Museveni Museveni niwe muganira akubwira ngo nta bintu byinshi biri muri aka karere ntazi there is not many things in this world that I don't know ni kwavuga ndiwibwire ko hari ibintu byinshi biri muri iyi si ntazi son excellence na ambassadeur Vincent Karega wabaye muri Afrika y'Epfo diplomasi y'u Rwanda na Afrika y'Epfo itoroshye kugeza bakubwira ko batafunze ambassade ahubwo ngo ibiro byakomeje gukora ni umwambassadeur Vincent Karega wabaye muri Afrika y'Epfo kugeza zitaye urunyana baramwirukana hanyuma u Rwanda rumujyana mu Bubiligi igihugu batubwira ko nibura gicumbikiye hejuru y'abanyarwanda 140 kuko iyo mibare ngiye kumara hafi imyaka 10 nyisoma gutyo mu binyamakuru sinzi niba batabyara batoroka cyangwa n'abandi banyarwanda bajyayo barenga 110 babayo kubwiganze bakaba babandi bagiye bagenda nyuma ya genocide yakorewe abatutsi cyangwa se mo hagati bari guhunga abo bantu kugeza uyu munsi usanga n'uyu munsi mu mibare bakubwira ko igihugu cy'Ububiligi kiri hejuru cyane mu bihugu bifite abanyarwanda bakubwira ko bakora bari ku gice cya opposition barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda cyo ni kimwe cyaganirwa kwaki cyo mu kitwa liberalisme muri politiki ibyo byongera ngo nta nubwo bikoze icyaha ibyo ntabwo bikoze icyaha kuko no mu Rwanda imbere dufite amashami ya amashyaka akora opposition ahubwo ikibazo gikomeye opposition ibikorwa ite ni ya opposition yavaho ngeho ni ya opposition ya munyangire yo hanze mbabwira ni ya opposition ya yo gushaka ya NBA yakoranye n'umunyagitugu ijyana kubaka Kigali Arena NBA ni yatatse umunyagi wo bita umunyagitugu ntabwo abaturage mw'imbere ntiba abaturage ayoboye ntibatatse cyangwa se ngo bigaragare ko hari ikindi kibazo ni ya opposition ya cuga mu ntige mu Rwanda u Rwanda n'urugo ni igihugu kitubaha uburenganzira bwa muntu u Rwanda ibyo okay ni ya opposition ya hagi kinini n'ikihe bavuze wa fite utuntu nka dutatu namaritse twatumye abantu bakora opposition mbaza ariko which kind of oppositions are you making uzabona handi nko muri Afrika y'Epfo Julius Malema azahagurukana president pe ariko hari ibidakorwa uranga k'igihugu cyakira inama ya Choga finalomaze ikindi kiranci kirancitse okay
So twikomereze rero impunzi ni impunzi nakibutse muranga bati ni ya opposition yivuga iturwanda ariko ntabwo rwakakira impunzi zije zite zizanye miliyari arya zari zingahe ibonde zo batubwira urwanda rwakiriye ni 440 z'amanyarwanda miliyari 400 kimwe cy'10 cy'ingengo y'imari y'igihugu ayarasigaye bari bari kuvuga ko nibura bizakostinga bari yabo mu Bwongereza muri icyo gihe miliyoni 10 miliyari 12 z'amapound nuye kira muri calculatrice calculatrice ukayavunja mu kinyarwanda ipound nushaka kuri vunje ku 1600 gusa nibwo wumva nkuyu igihugu uramutse ugiranye beef n'igihugu kuko witambitse projet yari giye kuzanira igihugu izo trillions zingana gutyo nibwo wumva icyubukoze koko zijyahe kubaka ibikorwa remezo amashuri amavuriro ubu Rwanda rwo kurwana intambara yo kugira ngo rure kuntu nibura rwaba mu bihugu bya mbere bifite nibura umuganga umwe ayi abaganga bane ku gihumbi aba baganga bane ku barwayi igihumbi twigarukira muri SADC rero so nibyo rero hanyuma uyu mwambasaderi rero icyo gihe ibubirigi bwaramwanze ibyo byo ni inkuru kugeza n'uyu munsi u Rwanda nta wundi mwambasaderi rurashyiraho kimwe n'uko ububirigi bwohereje mu Rwanda na u Rwanda narwo ububirigi bwavuze ko bwamwanze ariko ubu Rwanda rukamwanga rwicecekeye ibyo nabyo mu byihorere n'inkuru twaganiriye kwazo abasaderi Vincent Karega rero ububirigi bumwanze rimwe abantu bazakubwira ko nukubera ngafite cadavre d'aro placare no ahubwo hari n'igihe biba bishingiye ku buryo uyu muntu bamuzimo nahahagaze kari umuntu ujya gukora ahantu hari mu mudefenseri mwiza ku nyungu z'u Rwanda bagiye guhagarara mu gihugu yoherejwemo hanyuma kubera yaravuye muri Congo influence y'abanyekongo mu bigi ibyo nabyo twabiganiriye kwa bitwe kubijyamo ahubwo icyo abantu baganiraga n'icyo twaganiraga kugira ngo twigire kwa ambassadeur Claver Gatete baravugaga batariko ntabwo president nyakuba Paul Kagame ntashobora gusiripure nibi bihugu byanga Karega ahubwo akamugira ministre w'ububanyi n'amahanga bakajya bisanga ariwe bari kwirirwa bakirana byanze kuko byanze bikunze muzahura ntuzanabikwepa nta nubwo noneho niba uru bubirigi uri Congo uramwirukana uri Afrika yepfo ariko ntufite ubushobozi bwo kwamagana cyakora muri Congo niho nigeze kubona babikora bagira yabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo bigeze u Rwanda rwashyizeho ambasaderi oya no apana ambasaderi afande James Kabarebe general ucyuye igihe James Kabarebe bamugira state minister umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ubanye n'amahanga ushinzwe akarere n'imikoranire nibyo Repubulika ya Demokarasi ya Congo hari abagiye mu mihanda ariko abo nabo bagira uko babigenza ariko ubundi ntabwo ugenga igihugu kukugena uwo gishaka ko agikorera ibyo byo ngira ngo ntabwo bibaho bakuvuga batese Karega bamugize ministre w'ubanye n'amahanga akajya yirirwa kirana nabo bose ibyo nabyo ni mu byihorere so ibyo rero nibyo Tshisekedi yaje kwisanga nabyo muri iyo nama ambasaderi Claver Gatete aragaruka kuri bimwe mu bibazo byugarije ibihugu bya SADC ibihugu bya Afrika ibihugu by'ubukungu by'umuryango wa Afrika y'Amajyepfo ibihugu kubikurikiranya biragora ariko tujye twivugira SADC murambabarira ariko SADC Tshisekedi yaremye atumvaga ko hari aho yahurira n'u Rwanda mwumve ko ubundi kimwe mu bibazo Tshisekedi yagize uko yabivuze ubwe yavuze ko ubutegetsi bwa Kinshasa bwavuze ko police u Rwanda ruri kwiyegereza ibihugu byo muri SADC kuri rwo rutiyumva ko ruri safe ndetse biza kugera naho icyo gihe ntabwo ndi gushyikira umudiplomate umwe wabivuze mu banyepolitike ba Congo ari gusa n'uwaratinga Tshisekedi ariko ntabwo ubona ko winjiriwe ntabwo ureba ukuntu u Rwanda ruri gukundana n'ibihugu bya Afurika ye bya SADC ntabwo ureba n'ejo hundi mu muhango wirahira niba mwarabonye mwarakurikiye biriya birori twananabibabwiye mwakurikiye nibura ibihugu bya SADC ibihugu
SADC member countries bari muri ya bari baje mu bibirori bari benshi muhere kwa ba Muswati bari benshi mukomeze kwa ba Emerson Mnangagwa bari benshi mukomeze kwa ba Seychelles batiko nukuvuga uku Rwanda mujye ba mama Sam ya Suru Hassan uku Rwanda rwiyegereza ibihugu bya SADC abo muri Kongo bo biyumvamo ko ariyo mpamvu muri buke intervention ya SADC muri Kongo igiye yakererwaga bari hatangiye kuzamuka amazi imwe mu banyekongo bavuga bati mu Rwanda rwabyitambitse tudatinze icyo kirengaho hanyuma Kisekedi yisanga aho yicaye ari gusabwa gutanga amashyi ari gukomera amashyi uwo mu nama bise son excellence Claveri Gatete mu byo Claveri Gatete rero yavuze none Tshisekedi wamureba neza ukabona hari ibice by'umubiri biri gukora muvoma naho ambasaderi Claveri Gatete yavuze ko bibabaje kubona ibihugu bya SADC bifite ubutaka bwera bigatumiza miliyari ibyo kurya bishyura miliyari 20 z'amadolari arangije ati nyamara bafite ubutaka bwera bakagombye kuba bafite ubworozi buteye imbere n'inganda zitunganya ibivuye mu bworozi bakagombye kuba bafite ubukungu buteye imbere n'inganda zitunganya ubikomotsemo bakagombye kuba batagirwa ingaruka n'ibihugu byo muri n'imihindagurikire y'ikirere muri bino bihugu kubera ko ahantu hari ubutaka bwera mwabashije kurwanya isuri mukabasha gukumira amapfa drought nako ubutayu mukirinda gutema amashyamba ovyo mukirinda mugahinga amashyamba mukagira gute mukarwanya isuri mukabungabunga amazi mukabungabunga ecosystem urusobe rw'ibinyabuzima mufite nta kibazo mwagira ariko nkaza aratanga urugero mu mbwirwa ruhamye ati Zambia yonyine yagizweho ingaruka ku buryo 15% by'ingengo y'imari y'igihugu yose batari bapangiye ibazi kwisanga iri gukoreshwa mu kujya guhangana n'ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere so rimwe na rimwe ibibazo bya climate change hari igizo nkuru zitumvikana neza kubera ko usanga biri politiko cyane kurusha pratique baza imishinga irwanya climate change nako imishinga yita kuri climate change nibyo imihindagurikire y'ikirere usanga babiremereje cyane babigize urwego rwa politiki cyane kuruta uko muri pratique bimeze bakubwire ko hari amashyaka ashinzwe kubungabunga ibidukikije nyamara hagashira nk'umwaka babona mu biro gusa utigeze ubabona kuri tele ibyo birahari amafaranga bakuramo naka yabo n'ibindi ariko nanone hari igihe tubinenga kuko tuta nyine ibyo bakora kubera ni ibintu dukora buri munsi nimwe kugiye kubarishura umutima wacu tera cyangwa umunsi dukora respiration umwuka kwinjiza no gusohora umwuka ugiye kubibara ku munsi wasanga ari keshi ariko kubera ubwo bwinshi ntitubyitaho amazi aduhenda tugiye kureba akamaro kayo ariko kuko tuyagura ubusa icupa ry'amazi amwe y'uruzungu ariko ijerekani ry'amazi hano Kigali rwose bari guhera amafaranga 20 nibyo nabyo ntumbyitaho ariko ubimenya wayabuze ibyo mbigereranyije no kuvuga ngo nubwo mubona badakora ariko batakoze nibwo mwamenya ibibazo by'imihindagurikire y'ikirere n'abantu bajya bakora ama NGO ibyo akora byose byubakiye ku mihindagurikire y'ikirere burya babona amafaranga kubera ko nyine ni ikibazo kiraje ishingisi SADC rero ntabwo byumvikana ukundu yisanga 15% by'ingengo y'imari yabo yose yagiye gufasha ibibazo bya batewe n'amapfa niyo myuzure kubera kuba batabyiseho kare ryaryo jambo rya ambasaderi Claveri Gatete aravuga ku bintu byinshi ariko iyo nimwe mu ngingo yavuze zigira ingaruka ku bukungu bw'ibihugu bya Afrika kubera batiteguye kandi bashoboraga no kubirwanya iyi Zambia ari kuvuga mwibuke kare ejo bundi u Rwanda rwahaye inkunga y'ibiribwa toni niba ari ibihumbi 10 ngira ngo yego toni ibihumbi 10 y'ibigori n'ibishyimbo ngira ngo iyo nzara rero niyo baje kwisanga ariko na Zimbabwe barabisangiye kara karere kose kahuye n'ubutayu buko n'amapfa akomeye biza kubatera ikibazo baza kwisanga ingengo y'imari rero iri kujya gukoresha ibyo nk'ubu hano mu Rwanda
uretse kwiza raporo ntabwo nzibuka neza ariko mwibuki giye wa muzure wabaga muri mu kwezi kwa gatanu gutyo kwa 2023 umuzure watwaye ubuzima bw'abagera kuri ni 300 harya niba ari 100 nasi mu nyibutse imibare ariko icyo giye bari kuvuga amafaranga azakoreshwa mu kujya gusana ibikorwa remezo amafaranga azakoreshwa mu kujya gufasha iriya miryango yasenyewe kujya kubasubiza mu buzima busanzwe kubatabara n'ibindi mwabonye imbaraga igihugu cyakoresheje ndetse mwabonye ko hari ibihugu by'amahanga byasura u Rwanda ibyo nibazo bya climate change nabyo twe kubigereka kuko ambasaderi Claver Gatete arabivuga bihagije ikindi ahubwo yavuze no n'ukuvuga ni gute ibihugu bya Sadek bifite imitungo kamere arabarura amabuye y'agaciro hari aravuga za zahabu akavuga za corta aravuga za lithium aravuga za cobalt y'amabuye y'agaciro akenewe n'ibihugu by'isi kubera uburyo bari kubikoramo za batiri n'ibindi ati kandi ayo mabuye barayafite Tshisekedi sasa ahita yibuka ya ndirimbo yahora avuga yabuze umwikiriza avuga ku Rwanda rumwiba ku ntambara basojweho byageze nubwo bayita ko abapfa muri Kongo bari gupfa mu kitwa genocide ubisobanuye mu Kinyarwanda byaba ari ukuvuga ugutsembwa kw'abanyekongo mu nyungu z'abagamije gusahura ubukungu bwabo genocide ati Rwanda rwaraduteye Rwanda rwagize gute rudushakaho lithium rudushakaho none dore umunyarwanda ni uje kunyigisha ivangiri y'ukuntu ducunga nabi byacu kandi aribo babitwiba muri narrative zabo nicyo cyagoye kisekedi rero ni niyo nkuru narinje kubabwira gusa ibindi twagize umwanya uhagije wo gukurikira ijambo rya nyakubahwa ambasaderi Claver Gatete uko abivuga izindi za commentaire gusa namashusho yo guherekeza ibyo mvuga ngira ngo mwabikurikiye byose mwabibonye igisigaye ahubwo ni ukubararikira kugumana natwe kugira ngo dukomeze kuganira kuri bimwe mu byavugiwe muri iyi nama nitubona umwanya turaza kugaruka cyane ku bijyanye n'ubufasha bemereye abo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo SADC yemereye ubufasha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubufasha bwa gisirikare kugira ngo bagere ku mahoro kubera ko mu ntego z'ibyo baganiragaho baganira ku mahoro n'umutekano baganira kuri climate change baganira ku bukungu nituvuga ibibazo by'ubukungu itegumva cyakibazo cyatumye Zambia na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bafunga umupaka ejo mbona nakurikiraga ministre Paruku ushize ministre Paruku we aravuga ko ngo urwanda ngo rwakoreshaga Kongo bugataruka Kongo bugiye kwiyomorera imari muri Zambia akibaza none se nta yindi nzira bakoresha ntabwo bakoresha Rwanda yako Rwanda ifite cargo ijya kuzana ijya gutwara Rwanda ya ifite indege yonyine kompanyi ya Rwanda ifite indege yo kujya kwikorera ibizigo ntabwo bayohereza kandi ko ntekereza ko iyo nzira yo kujya kwambuka Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bacicisha sa niba nta gari ya moshi hari itayambuka tudurwa mu Rwanda kaba nta nyanje hari bambuka tudurwa mu Rwanda sintekereza uburyo ibyo bintu byakora ariko wenda bazi gushushanya mapu n'ubwikorezi bwa hari yamuze kunyandikira muri commentaire mumfashe ariko nibyo ari gushinja Rwanda byo nabyo twazabigarukaho neza nuko tugenda tubura abantu badufasha kuganira kuri izo kuko iyo nkuru irareba diplomasi y'ubukungu cyane twabonye umuntu wadufasha kubiganira akadufasha twazaganira mujye tujye tubaha nimero kugira ngo muze mudufashe tuganire n'abantu bumve atmosphere y'ibibera muri politiki Zambia na Kongo bafitanye ibibazo by'imipaka bishingiye kuri produits za Kongo ngo zambukaga cyane zijya muri Zambia Zambia ifunga umupaka iyi kongira zihagaritse Zambia nayo ifunga umupaka iravuga iti noneho niba mufunze ibyanyu ntacyo mwazagamuje kumara kindi ni mugumeyo Kongo sasa yisanga produits zayumiyeho idafite ikizimaza n'umupaka urafunze imigenderanire irahagaze iti nyabune mwatubabarora mugafungura ubu bari kumeza bari kubiganiraho the same case kuri Zambia na Zimbabwe nabo bafitanye ibindi bibazo bindi utwo tubazo twose rero nitwo ubwo biri mu kitwa peace and security conflict gukemura amakimbirane y'ibihugu binyamuryango ndetse ariko noneho icyo cy'umutekano nicyo kirimo gutabarana ari naho bavuze ko bagomba gukomeza gufasha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umunyamuryango umaze igihe mu ntambara kandi akabatabaza bakavuga ko gufasha bazabumuha nitugaruka kuri iki ngiki turaza kubona umwanya wo kureba noneho Sadek iremera kubafasha ikindi na MONUSCO ejo bundi akanama karoni gashinzwe umutekano ku isi UN Security Council kabahaye guha heading ngo nimugende
none wo mufashe Sadek Sadek ifashe Republika ya Demokarasi ya Kongo nubireba neza ni cyakindi ya FIB force de intervention force rapide ibintu nkibyo intervention rapide ya Roni yari yarashyizweho yari yashyizweho na MONUSCO baza Sadek izana ingabo MONUSCO irabafasha bakorera under MONUSCO bakora nk'ingabo za MONUSCO itegeko mpuzamahanga nuko u Rwanda n'igihugu kinyamuryango cya Sadek Republika ya Demokarasi ya Kongo n'igihugu kinyamuryango cya Muramba barira ya Roni nibindi so ibihugu kirazira kurasa kuri Blue Helmets icyo gihe bari burya nabo bareberwaga mu mutaka wa Blue Helmets so ibyo byose rero ese byaba ari byo byongeye kugaruka hagiye kuba iki hatangajwe gahenge kubera icyo ubundi bari gupanga gutanga ubufasha bwa gisirikare kandi agahenge karavuzwe karemejwe kuva ku itariki nyine ndetse ubu ngubu impande zombi zihanganye zikaza zivuga ko nta kibazo uretse ko banyuzamo bagakozanyaho nejo bundi nabonaga bari gukozanyaho agahenge intervention yindi ni iki kandi agahenge karemeranijwe ibyo byose nibyo twaza kubona umwanya wo kuganiraho rika kuri inshuro tubareke rero kandi tubifurize kugira ibihe byiza ndetse n'ukomeza gukorekera amakuru n'ibiganiro tubagezaho gerere bavuga neza Jonathan ariko nkabibutsa ko muri Trust World Paint bagufasha kurimbisha inzu yawe bakayisiga amarangi aberanye n'imiterere yayo bakabikora bifashishije imashini kabuhariwe mu kurwanya amarangi ndetse mu gusiga amarangi mu kuyavanga ndetse n'abakozi babizobereyemo bagusigira inzu yawe kuva hanze kugera imbere uretse nibyo kandi bagufasha nanone kongerera inzu yawe agaciro binyuze mu cyo bita interior design zijyanye n'igihe batibagiwe n'ibikoni byo mu nzu imbere bigufasha kongerera ubudasa inzu yawe n'agaciro kayo mu gihe gito yaba barwanyije imidite murayizi yangiza inzu irayisenya yiteza umwanda mpumurobi n'ibindi bahamagare rero kugira ngo bagufashe kuko bafite abakozi n'ibikoresho utakemanga mu buryo bwa rwo bwose mugukorera ibyiza bahamagare kuri 0789232554221 nababwiye ku bantu mwifuza kubaka ama podcast ni ukuvuga ama studio zaho mukorera ibiganiro yenda niwe ubikora kuri TikTok niwe ubikora kuri YouTube niwe ubikorera kuri Facebook niwe ubahamagare bakubakira ga studio neza iwawe ubikore mu buryo butaguhenze byiza cyane kandi mugira ibihe byiza rero kandi tugumane na longa na siasa. But where do you go that there is no politics? which we have a very strong system because we know what we are doing. I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Tshisekedi has been able to manipulate individual leaders. A la moindre escaramouche. No, Leta.